wari wabo kuko twese twari twatabanyitse ntibyarangiriye baratujyanye badushyira muri kamera tumazemo gatatu n'ubundi baraje ariko byo baza leta yaramaze kumenya yuko byanga bikora bazadukurikira leta y'u Rwanda reka twishime bari bamaze gupanga uburinzi ahitwa ku Kanzenze bapanga uburinzi haruguru ku Birikirerema noneho twari turizwe bihagije baraje rero barabisha bashyira muri icyo kigo abantu bari muri tende barapfuye mu buryo umuntu atamenya uko avuga byabaye ngombwa ko tubanza kumvisha imiryango bashakanye n'abatutsi bakiva mu nama za Kibabi baraje kuko amakuru yari yatangiye kumenyekana umugore yikekakeka avuga ati umugabo uko rwose azangikira mu nzu umugabo akaza avuye kuva mu rwango mu nama za Kibabi yagira mu rugo agakubita umugore akamubangamira kuko yamenye uwo ari we abana bataha nabo akabigenza uko akabakubita bose akabakubita ibyo byaterwaga n'urwango avuye kuvoma mu nama za Kibabi ayo mutwe bakamwakira ariko bose bagatungurwa n'amagambo babwiye muri ibyo bihe nta mututsi turimo ngabo igasabura igatwika amazu byari bikomeye barabicara bagasabura bakavuga ko bari kwisubiza ibyo abatutsi babanyaze mu bihe by'amambere umugambi wabo wo kubura umututsi zari interahamwe ziteye ubwoba cyane zaburaga Ikibabi umuyobozi wabo akababwira amagambo agaragaza urwango kugira ngo urwango bavanye mu Rwanda barube no muri Kongo umuyobozi wabo akagira amagambo agira ati mwiriwe mwese murabizi ko bavuye mu Rwanda tumaze kwica umututsi wese murabizi ko uko muzi yuko Imana nga Satani ko natubanga umututsi ntabwo tuvugaga ikinyarwanda ko tuvugaga igihutu ikintu gihari uno munsi wose tugeze muri Kongo amaze kugeza hano turi bube ikintu gihari dufite uburenganzira bwo kwica umututsi wese ahantu ari turi kujyana yaba umwana yaba umukecuru yaba umugore yaba umugabo uwo mubona mumuteme undi mumurase turi kujyana ntabwo tuvugaga ikinyarwanda ahubwo tuvugaga igihutu gahunda ni twagiye aba FDLR bageze kuri Kongo bagiye bagina bakakumira Ikibabi